Amahoro y'Imana abane nawe wowe dukunze kubana mu biganiro bitandukanye bikunda gutambuka ngaha kuri iyi channel, kandi nanone mboneyeho kuguha ikaze muri iki kiganiro tugiye kugira naho ngiye kukubwira ibintu bigeze kuri bine cyangwa se uburyo bugeze kuri bune wakoresha umukobwa wakwanze akaba yakongera akagukunda. Burya ngo ntazibana zidakomanya amahembe, hari igihe mubana uno munsi mumeze neza ariko ejo bikaba ngombwa ko haza ikintu runaka gishobora kuba cyatuma mutandukana, ndetse akanagenda akakubwira yuko atazongera gukundana nawe. Sigaho kumwirukankaho cyane rero cyangwa se kumutumaho intumwa nyinshi cyane umwereka yuko umukeneye cyane, ahubwo ngwino utera agatebe hano nkubwire ibi bintu ubikore kandi ubikurikize. Ndabizi neza urajya kurangiza kureba iki kiganiro wamaze gusobanukirwa ibyo ugomba gukora kandi by'ukuri byatuma akugarukira wowe utavunitse cyane cyangwa se atabigusuzuguriyemo. Gusa reka ngusabe niba wageze ahangaha ukandira like kuri no video, ikindi kandi niba uri mushyashya ndakwakiriye kandi nguhaye ikaze. Iyo tuvuze abantu bashyashya hano, umuntu mushyashya n'umuntu utarakanda subscribe. Niba utarakanda subscribe rero uyikande none ahangaha kugira ngo buri kiganiro gitambutse ahangaha ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Ngiye ngutegurira byose nkanabikugezaho. Nitwa Rukundo Damas. Ikintu cya mbere ugomba kubanza ugakurikiza, kubera yuko ni ingenzi cyane niba uyu mukobwa ukimukunda kandi ukumva neza ko akwemereye kongera gukundana nawe, wakumva unezerewe. Mbere y'ibindi bintu byose irinde kugira undi mukobwa waba wakaka urukundo, kuko uyu mukobwa uramutse umwatse urukundo akaza kandi uzi neza yuko hari undi ukunda cyane, uyu mukobwa waba ubwiye yuko ukunda ubwa kabiri waba ushaka kumuta mu manga. Ndabizi cyane abasore benshi cyane ibi bintu bijya bikunda kubabaho, akavuga ati kuko ntakiri kumwe n'umukunzi wanjye reka ndebe undi muntu tuba twiganirira muri no minsi. Ariko ntabwo ari ikintu cyiza nagushimira ku buryo nagushishikariza kugikora, kuko kigira ingaruka nyinshi cyane. Ahubwo icyaba cyiza wowe urwana urugamba bucece, ndabizi neza uzatsinda, ariko wirinde kugira undi mukobwa ubwira ko umukunda. Ikindi kintu ukwiriye gukora kugira ngo wigarurire uyu mukobwa 100% nuko ugomba kuba ukora ibintu biguhereza umunezero, ibintu uhugiramo. Wenda nk'urugero, ushobora kuba wakora siporo, ushobora kuba watemberera ahantu hagiye hatandukanye, ushobora kuba wasoma ibitabo bigiye bitandukanye, kuba wakirebera amafilimi cyangwa se n'ibindi bintu runaka biguhugenza ntabashe kuba ayabona umwanya wawe na mutoya. Impamvu ukwiriye gukora ibi bintu nuko hari igihe umukobwa akora ibi bintu yiteze yuko uzamwirukankaho inyuma ukamuhamagara, mbese ukamuha kwa mu buryo bushoboka. Ariko iyo yatangiye kubona umwanya wawe ari kubura ndetse akamara igihe kinini atazi ibyawe, atangira kwibaza ati se uyu muntu byagenze gute, ese ko atakigaragara bimeze bite, mbese bikamuviramo kugenda gukumbura no kugenda yibuka bimwe mu bintu mwaba mwaranyuzemo. Ibyo bintu bikaba byamutera kuba ubwe yatangira kugenda ashakisha amakuru yawe, ndetse bikaba byanatuma yashakisha uburyo yabona amayinite akaba yakuvugisha. Dore ikintu cya gatatu uzakora ukaba wabasha kwigarurira uyu mukobwa: gerageza kwirinda kumuha amakuru yawe. Ikindi kandi niba aguhamagaye, gerageza kwigira umuntu uri busy cyane, umwereke yuko ako kanya utabashije kuboneka. Icyakoza wenda nko mu kandi kanya karibuze kuza, uze kuba wafata umwanya ufate telefone ube wasubiza SMS yaba yakwandikiye se cyangwa umuvugishe. Ariko mu gihe aguhamagaye ntago ari ngombwa ako kanya ngo uhite ushiduka, bitware gakeya kandi umwereke ko ari ibintu bisanzwe rwose, kuko namara kugaruka ndetse nawe ukayibona n'ubundi imbaraga zose zishoboka mu rukundo uzongera uzishyiremo. Ariko muri aka kanya bitware gakeya. Erega burya menya ko umukobwa iyo umweretse ko ari byose byawe, ukamwereka yuko atariho wapfa, ukamwereka yuko buri kimwe cyose wagikora uko muri kumwe, iyo amaze kukubonera muri iyi shusho ntakubeshye bimuviramo kuba yagusuzugura. Niyo mpamvu rero ukwiriye kwirinda kumwereka yuko uri hasi cyane kuri we, kuko ntabwo berekezwa no kugusuzugura gusa, kuko binarangira akwanze. Icyanyuma rero uzakora iki ngiki uzagikora nyuma yuko ubonye ko akeneye kuba yakuvugisha. Nubona yatangiye kumva ko yakuvugisha, uzagerageze kumuha umwanya, kandi igihe muzamuri kuvugana uzagerageze kuba wagerageza kuvuga makeya, ahubwo we umureke yisanzure kugira ngo ubashe kumenya byinshi cyane, kuko niho uzamenyera bimwe mu bintu byatumye yagenda, ndetse nunasanga amwe mu makosa aturuka kuri wowe uce bugufiya usabe imbabazi. Ndabizi neza ko bizahita byongera bisubire mu buryo. Gomeza ugerageze amahirwe rero urebe ko byazakunda, kandi ndabizi neza nubikora nkuko nabikubwiye bizakunda nta kabuza. Reka ngushimire wowe twabanye muri iki kiganiro.
kandi ngushishikariza kuza gukurikira iyindi video iri bukurikireho. Ikindi kandi niba uri mushyashya ugenzure neza niba amaze gukanda subscribe kugira ngo buri kiganiro gitambutse ngaho uzajya ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Bye, ndabakunda.